noneho niba umuntu nka Jolly ashobora gutuma mwakwibaza ngo abaruta Jolly bangana iki mu gihugu twaba dushize ngewe ikibazo noneho nta nubwo Jolly namugira ikibazo. Eti ni ukweli msichana aitwaye Miss Jolly kutoka Rwanda yawezekana ni mpenzi wa huyu milionea au bilionea kutoka Tanzania. Na hivi ninavyoongea na wewe iza Mutesi Jolly rero zihagaze zitya. Mutesi mwamubonye ko ntari umunyepolitike wa danje. Mutesi mwamubonye ko ntari umunyepolitike wa danje ngo bamuhakinze. Kuanzia leo mpaka kesho yani nitakuletea ushahidi wa vipeperushi kutoka Tanzania wakizungumzia huyu demu, kwa sababu watu wengi baba na bahanga bafite ikintu bita connection. Mutesi Jolly is number 1 mu bana b'abakobwa bakoresheje ubwenge kurusha ukuntu bakoresheje umubiri. Bro, niba twaramubonye ari muri ziriya diro ibinyamakuru byaranditse ambasade y'u Rwanda muri South Africa ngo nibo bentervenye kugira ngo Mutesi Jolly batamurya miliyoni y'amadolari. Ubu ngubu nibwo ndi kubikurura nkabona connection y'uyu mukobwa, she's something else. Uyu mutipe adusobanuriye ko we yiboneye Mutesi Jolly aje kumufata ku kibuga cy'indege birenze rimwe. Ushobora comment ku biganiro yakoze ku mvugo ze zimwe zumvikana nabi cyangwa neza, nkuko nawe yakora comment ku byanjye nabi cyangwa neza, ariko ikibazo ndi busigarane. Ejo twumvise ngo bashwanye naho byaba bituruka. Ntabwo ari cyo kizasobanura gushwana kwabo, ariko impamvu yo gushwana ishobora kubiyo. Baranamenyaniye kuri Facebook. Ese muko niko musore ubwirwa n'iki arakara bigenze bite? Byo baganira se ntabyumva. Iyo ari mu ruhame se agenda ubona abantu babona ari umuntu wiyubashye cyangwa utesha agaciro kumwabonaniye kuri Facebook. None se uburyo nsama uburyo nsamo ndi mu kiganiro niko nsa iyo ndi mu rugo ntetse. None se kuki wumva ko umuntu mvugana kuri Facebook byo mwavuganya ariko kuri kandi yateguye projet mugiye kuganira? Yateguye ikiganiro aguhe ibyo yahisemo. None ariko muhurira mu isoko acuruza bitunguranye, muhurira ku kiriyo, waramubonye agenda, uzi niba agira amaguru cyangwa atayagira, uzi niba nk'urumogi cyangwa atarumwe, ko guhamagara amaze kujya muri leta nzima. Amakuru ari kuva munsi y'ikirunga aravuga ko Mutesi Jolly amaze guhura n'uyu mugwiza tunga cyangwa n'uyu muherwe ibinshuro irenze imwe, nako inshuro zirenze nye. Mutesi Jolly akoze ubukwe misi mu bucuruzi bw'intwaro, kuko niba akundana na Rugumu nkuko bari kubitubwira kandi bakavuga ko bahuye bagiye gukora na business,